Reka tubasuhuze kandi tubifurize ibihe byiza kuri mwe mwese inshuti bakunzi ba Connection TV. Uyu munsi ni umunsi turiho wo ku wa mbere, tariki zibaye 18, ukwezi ni ukwa Mata, umwaka wa 2022. Uyu ni wo munsi umunyamakuru wakoreye ibitangazamakuru bya hano mu Rwanda witwaga Celestin Ntawirusha Amaboko yashyinguweho. Nka Connection TV rero tugiye kubagezaho umuhango wo kumushyingura uko uri bugende kuva utangiye kugeza ndetse unasojwe. Mwibutse ko Celestin Ntawirusha Amaboko yakoreye ibitangazamakuru bitandukanye bya hano mu Rwanda birimo City Radio, yakoreye ikitwa Radio na TV One, hanyuma kandi kuri ubu ngubu akaba yitabye Imana yakoreraga ikinyamakuru cya BTN TV. Usibye ibyo ngibyo kandi, nyakugendera nawe ubwe yari yarashinze ikinyamakuru cye cyandika yari yarise Intwari, ndetse kandi nyuma y'ibyo yari anafite ikipe y'abana b'abakobwa, ikipe nayo yitiriye iryo zina ry'Intwari. Reka rero dukurikire uko umuhango wo kumushyingura uri bugende. Ese nyakwigendera asize murage ki, asize mu ruki? Turi buze kugenda tubibagezaho uko biri buze kugenda bikurikirana umunota ku wundi. Nitwa Simeon Stizo Muhumuza, reka mbareke mukurikirane uyu muhango. Sasese twakoranye ahantu hagera kuri habiri, twakoranye kuri City Radio, dukorana no kuri Flash yakoze igihe gito, ariko Celestin yari umwana mwiza, yagiraga blog, yagiraga umutima mwiza, ntabwo ushobora kuba wagira ikibazo ngo abe ari kuba yakigufashamo, kuba yana kugira n'inama mu byo gukora, kubera kubwiza ukuri. Hari igihe ushobora gukora ikintu wibwira ko uri perfect, urenze, ariko yakubwiza gukora akabwira ati nsha haro, nyamara ntaga ubwe singuci intege, singusuzuguye, ariko gira akantu kusoramo gatoyo kuno. So yari umwana mwiza, sinzi uko nabivuga. Icyo navuga Celestin ntashobora kuzamwibagirwaho ni uko yari umukozi w'umukorerabushake udashobora kubwiriza akazi, ahubwo iteka iyo umuhaye ibyo agomba gukora ahubwo akurengerezaho, ugasanga aribwiriza akazi. Niwe utumbwiye ati tugutumye inkuru, akaba yazane ebyiri cyangwa eshatu mu gihe twamutumye imwe, kandi za nkuru zose ugasanga ni inkuru twavuga zifite ubuvugizi cyangwa inkuru zifatika. Celestin yari umuntu wari umeze nk'umubyeyi wanjye, cyane cyane nagiraga ikibazo nkamubwira ati mbigeze icyo kibazo akagikemura. Celestin urupfu rwe biri mu bintu byankozeho, kuva yapfa yapfuye ku wa kane na n'ubu ngubu ntabwo meze neza, ntabwo ndiyakira muri make. Ya Celestin ari umukameramani we niko navuga, nkamutarira inkuru yari afite n'umwihariko, namutariraga inkuru atageze no kuri tele, ariko nayimusobanurira nkamubwira ukuntu inkuru yagenze, agahita ampereza we agahita asoma ijwi akarimpa, ari umuntu utigeze ugera aho hantu, gusa bitewe n'uko nayimusobanuriye akabisoma kandi bikagenda neza cyane. Yari adufitiye akamaro kanini cyane, ku buryo nubwo yitabye Imana twe ntabwo twabonye ko asize barabana bonyine, natwe twabaye impfubyi. Kubera yuko mu buzima busanzwe njye nabyaye ndi umwana muto, mfite imyaka 16, mfite umwana w'imyaka 3, mfite 22. Njye Celestin nzahora mwibuka nk'ubu ejo bundi ku wa mbere, kwa kabiri twari turi kumwe, twari twagiye gukora umuganda ku rwego rw'umurenge rw'umukecuru wari utishoboye wacitse ku icumu rya Jenoside. Araza we ntago yaje, twajyanye mu muganda ahubwo nyuma yaho nimugoroba yaraduhamagaye nk'ikipe yose turaza duhurira ku ishusho kwa Mbaraga, atugurira agafanta, arangije aratuganiriza, arangije amana akamvirope anegera moto arambwira ati genda ujye guhura wa mukecuru agasabune. Ndamanuka njyayo. Noneho icyo ntazamwibagirirwaho, ku munsi w'abari n'abategarugori twakinye umupira dukina na Daso za Nyarugenge, arangije nabwo navuze ubuhamya, arampamagara ngo kapiteni karame ngo ese ngo umunsi wavuze ubuhamya warabyumvishije? Ndavuga ntabwo nabyumvishije. Arangije amereza telefone ngo ngaho mva ukuntu byagenze, ngo hari igihe tutazongera kubonana, ariko mu buryo twamubonye yari arwaye pe, kuko yanywaga fanta, gufata fanta agatitira,
yari yakomanyije amenyo umunwa wo hasi wari wabyimbye nubwo ajya kumiyoba hasha yabaye nkugwa mu modoka Umuryango wa Celestin inshuti z'abanyamakuru abavandimwe aho yakoreraga aho yakoranye nabo ibyo byose ni ngombwa ko buri wese ayongera kumushyira ku mutima we akumva ko umusanzu yatanze muri midiya y'u Rwanda nkeka ko kuba turi hano twese turamuzi kandi twaje nibyo biroke bya nyuma yego hari igihe amarangamutima yacu adukoresha tukarira birumvikana ariko ntitumuherekeresha amarira y'akagahinda gakomeye ahubwo twumve ko amarira turimo kurira ari uko twamukundaga kandi aho agiye azateka mu ijuru kwa jambo siko bimeze siko bimeze nagira ngo rero noneho muri kano kanya mbabwire uko gahunda zigiye gukurikirana turabanza kuko turi mu ngoro y'imana turabanza twakire pasiteri adusengere pasita jeff arabanza aze kudusengera hanyuma turaza gukurikira turaza kugira umwanya w'amateka ya Celestin amateka ye ni menshi ariko by'umwihariko turagenda abarundi nibo bavuga ngo guca ku mayange turavuga ibigwi bye byamuranze n'ubundi kuko umwanya dufite ni muto twateguye amateka y'umuvandimwe wacu twateguye n'akantu gatoya kugira ngo tuganyigire Celestin ntawirusha amaboko yavutse tariki 30 z'ukwezi kwa gatandatu mu mwaka w'igihumbi 1982 amashuri abanza yayize ahitwa Nibunazi mu karere ka Huye ubwo mu cyahoze ari prefecture ya Butare ayisumbuye ayiga ikibeho muri Saint Esprit yasoje yagiye mu buzima busanzwe bwo hanze aho yatangiye gukora mu nzego z'ibanze yabaye umuyobozi w'akagari ka Gifunzi mu karere ka Nyaruguru ahakora igihe nyuma avayo akora indi mirimo itandukanye yagiye akora no mu nzego zishinzwe amatora nyuma arakomeza ubwo yinjiye mu itangazamakuru akorera ibitangazamakuru byinshi bitandukanye harimo ibizwi nka City Radio akorera TV na Radio One ariko yavuye akaza muri BTN ariko hagati akaba yafite n'ikinyamakuru cye bwite cyandika cyitwa Intwari kugeza ubu icyo yari afite yakoreshaga akaba yafite n'ikipe y'umupira w'amaguru yari yashingiye abana b'abakobwa batwaye inda zidateganyijwe iyo kipe iracyahari n'abana bari hano ngira ngo benshi bababonye Celestin akaba atabarutse yakoreraga BTN TV kugira ngo tumwifurize iruhuko ridashira
urakoze cyane ibintu TV reka ere ku gusoma ijambo rigufi ijambo dusoma mu gitabo cya Yobu icyo 12 umurongo wa 11 avuga ngo iminsi yanjye irashize imigambi umutima wanjye wibwiraga ipfuye ubusa. Ijambo ryavuzwe n'umugabo wari mu bibazo bikomeye ariko mu bibazo tugira ihishurirwa ko iminsi y'umuntu ihishira irashira rero banje kwihanganisha umuryango izina rya Media Fraternity y'u Rwanda komere umuryango ufasha n'abana kandi n'abanyamakuru dukomeye kuko ntituvuga habaye ubupfu biragora kandi no kubona icyo uvuga umuntu yapfuye mu myaka 40 gusa nabyo biragora ariko nanone twagiye gushyingura umunyamakuru sijya mbyibagirwa umwe mu bakozi b'Imana yarabajije ngo ubundi mwifuza kwa afite imyaka ingahe icyo kibazo uwo wahabikora hano byamugora kugisubiza kuko uvuze uti nibura afite nka 60 uwa 60 uri hano yamuvuze uvuze uti wenda akagera nka 80 uwa 80 yavuga ati burya nuko mu ntekereza twakabaye tutakiriho biragoye rero iminsi ya Celestin nta yirusha amaboko Imana yanditse nyine yarayikoresha yataye inkuru nyinshi twebwe urwego dushinzwe rw'abanyamakuru bigenzura Rwanda Media Commission ubundi ni n'urwego ruregerwa abanyamakosa akosheje mu mwuga atabarutse nta kirego cye tugeze twakira awa murezi wacu nawe ntawe yaje kuharenga suka atakoze inkuru zikomeye wacu rero muri Media Fraternity umunyamakuru atabarutse turavuga ngo iri ni ijwi ricecetse ryagiraga buri mvugira kuko ntitwivugire iri ni ijwi ricecetse turahombye ariko kandi ubwa bwa butumira umushumba amaze kuvuga twese buriya twaratumiwe undi mugabo w'umuhanga yaravuze ngo hari ibintu bitatu bihurirana umuntu akagenda ni iki kwica gihari aranakubwira ngo cyamaze gutsindira isoko kikwica kizakwica cyarabitsinze aratubwira ngo naho uzaba iyo uhageze avuga ngo naho ushobora kuba uhora uhageze hasigaye icya gatatu gusa kiri ku isaha y'Imana ibyo bintu bitatu bihuriranye mu kadomo bya Celestin bura byarahuriranye si ikibazo cy'uko wazindutse ujya mu kazi ibyo bitatu bihuriranye bagenzi bavandimwe rero wagiye ntiyumva ageze ahatatete yataraga inkuru uyu munsi rero wabaye inkuru nicyo gituma kamera muzibona hano kamera tuzohereza y'inkuru iri yataraga inkuru z'abandi uyu ni umunsi wo gutarwaho inkuru mwakoze kuzizana akoze kwigomwa izindi nkuru ziri hirya no hino muravuga ngo iyi kuri twebwe nayo ni inkuru kandi ikomeye yigendere aruhuke abijye yaravuze ngo aho uwo mwana yagiye undi uzajyayo si uzaga aruhukire mu mahoro natwe twagiye nshimiye itorero ryaduhaye aho kuganirira kandi rikanatuganiriza urabizi aho tugiye dutuye kubona ikibazo kingana gutya biragoye ariko ntabwo nava ntashimiye itorero ryatanze umwanya kugira ngo tunibutse ubwo butumire ariko tunaganire kasitera kakoze agashoje ijambo nsorejeho ni irivuga ngo Pawulo yabitiye Tito aramubwira ngo icyatumye musiga ikirenge kuko ari ukugira ngo utunganye byasigaye bidatunganye
niba hari bidatunganye abasigaye be mu kugira ngo mutunganye ibyo atatunganyije mushyireho akadomo y'idenge mu bibiri mongeraho mani wahumisha Nteka ko duhawe impanuro zumvikana reka kwakire Penina Wiriwe ndabihanganisha mwese kuko twese turi hano ko twabuze umuvandimwe umuryango wa Celeste ndabihanganisha mu buzima ariko mwihangane twese nirwo rugendo itandukaniro ni igihe twese tutazi BTN ukomere na media fraternity at large mukomere Celeste ntawirusha amaboko yakoze muri Radio 1 na TV 1 yabanje gukorera Radio 1 muri 2012 nibwo twamenyanaga yagize uruhare runini mu kugira ngo Radio 1 ibe ikiri cy'uyu munsi yabaye umusingi muri benshi batangiranye nawe noneho tugeze muri TV 1 byo byaragahebuzo kugera 2017 aho yahisemo kuvuga ati reka ngerageze n'ahandi kandi mu by'ukuri no muri BTN yari arimo gukora ka kazi natwe yadukoreye nibyo umubabaro mwinshi kuba mpagaze hano imbere mvuga ibigwi bya Celeste ku munsi we wa nyuma byakabaye byiza kubivuga umuntu azi ati ndimo kubibwira Celeste kandi arabyumva ariko muri iyi si tubamo duhora twirukanka nta n'umwe umenya ubwo mugenzi we ari bugende niyo mpamvu uvuga nti nk'uko Kamiliyoni yaririmbye ati bashima wagiye basimo ugenze byaba byiza mugenzi wawe ujye umubwira ibyiza bye cyangwa ukamushimira kiriho kuko ntituzi ryari tuzava muri iyi si Celeste aho yabaga hose wari umunezero n'umuntu aho yabaga yicaye wamenyaga ko abantu bagiye guseka nicyo kintu mwibukaho cyane yaradusetsaga cyane yari afite umurava yagiraga urukundo rudasanzwe mu by'ukuri niba hari umurage yasigira abantu asize inyuma ni ukudushishikariza gukundana kuko nicyo cyaduteza intambwe muri iyi si nkomeje kwihanganisha umuryango na pitiye nahavuye ndabizi ko mubabaye cyane mutakaje inkingi ariko nzi ko Imana izabakomeza ikomeze mwihangane Penina arakoze by'umwihariko kuba banyizeye bakampa kuyobora ino gahunda Celeste nawe urusha amaboko kuri twe tubana mu itangazamakuru yarameze nk'umuhungu wa Sina Gerard nkeka ko icyo kintu ntabwo nkibeshye niwe muntu navuga ko yari nka brand ambassador wa produits zose z'uruganda Sina Enterprise nagira ngo muyobozi wanjye by'umwihariko unyemerere mbanze mpamagare gato Sina Gerard abanza agira icyo avuga kuri Celeste mu minota ibiri nk'uko twayigeneye abandi mwongeyemo kuko mbonye ko ari iby'ingenzi kandi turabashimiye cyane kuba mwaje kumuherekeza murakoze mbahaye umwanya mbere y'uko nakira Clema wa City Radio murakoze mukomere kandi mwihangane twifatanyije namwe mwese cyane cyane umuryango wa nyakwigendera ntawirusha amaboko kugira ngo nk'uko umuvandimwe babivuze mukate no mu mikoranire kandi igihe kirekire dushyize ifite nyakwigendera akarusha yarushaga abandi ni uko yahagurukaga akaza kutwirebera akaza ku ruganda akaza kureba niba
hari ikintu gishya dufite, hari imikorere mishya dufite, akagenda akabishyira kuri gahunda uko mwamwumva kuko twamukurikiraga. Cyangwa yabona ko bishoboka bakamuhamagara, nanjye nkanyaruka nkaza muri studio, nanjye nkatangaza ibiriho. Muri makeya ku bijyaniranye n'imibereho ye, uko yakundaga akazi, ubunyangamugayo rwose wamubonaga ko ari cyo cyerekezo cy'igihugu, aho igihugu kiva naho cyerekeza, cyane cyane mu rwego rwa Made in Rwanda. Made in Rwanda uko umukuru w'igihugu yadushyize ku murongo kugira ngo twiyubake. Byose kubona uko navuga ibye kuri uyu munsi, gusa bizwi n'abantu benshi mu gihugu ku mikorere, imibanire, uko twabanaga. Mbonye kwirirwa, ntabwo ndi butinde ngo amasaha arimo aragenda dusiga. Mpagaze hano mpagarariye BTN, nanone nkaba ngize amahirwe y'uko ndi bugere mu buzima bwa Celestin. Gusa mbere y'uko nkomeza izindi gahunda, ku bwanjye nubwo niyaganisha abantu ngo dukomere twese, ntabwo nabuza gushima. Ngomba gushimira, nka mbere nashimira Imana kuba naragize amahirwe nza kuba umukoresha wa nyuma Celestin. Ngira amahirwe y'uko yagerageje kuganiriza inshuti zinyumva. Ndashimira cyane ikipe ya BTN nyuma yo kumva urupfu rwa mugenzi wacu, ubwitange bagize kugeza uyu munsi. Ndashimira cyane abafatanyabikorwa ba BTN, ibyo bagerageje kudukorera ni byinshi. Ndashimira cyane abanyamakuru muri rusange, urubuga twahuriyeho, uburyo twabinyuzemo. Hagiye hagaragara ibibazo byinshi ariko Imana yaradufashije kugeza uyu munsi, byose tubigezeho. Mboneyeho umwanya nanone gushimira Media Fatality cyangwa se abayobozi bahagarariye ibigo bitandukanye by'itangazamakuru barimo hano, harimo umuyobozi mukuru wa City Radio, harimo umuyobozi wungirije wa TV One n'abandi. Nibagiwe n'urugaga tubarizwamo, abantu benshi ntibabizi, niyo mpamvu mwabonye Bwana Marore aranga. Mu by'ukuri sindi buvuge byinshi, reka nze mbanyure mateka ya Celestin, bireke kuba urujijo, bireke kuba ibibazo byinshi. Sinjye mu Rwanda ariko nabaga ndi hafi nk'umukoresha, nageragezaga kumenya amakuru umunsi ku wundi kugeza avuye mu bunga. Uburwayi bwa Celestin bwatangiye mu kwezi kwa cumi. Celestin ni umuntu iyo wabaga mubuze birigaragaza, kuko wabaga uzi ko hari ikintu ujya twita umuti. Ubwo uzi ko iyo ufite Celestin mu nkuru ziri butambuke, ufite umuti ubwo ngo ufite inkuru nziza. Ubwo ni ukuvuga ngo iyo umubuze uyu munsi ukamubura ejo, ubona ko hari ikintu kiri kubura. Ngerageza kuganira nabo umunsi ku wundi. Nyuma y'uko Celestin amaze kubura, Celestin yari umuntu udapfa kugaragaza ikibazo afite, niyo yabaga yakigize keretse mwongeye guhura. Umuntu urimo hano uvuga yuko yaba afitanye ikibazo na Celestin ntagahari, niyo yaba hano azabitubwira tuzabikemura. Tumaze kumubura adashaka kugaragaza icyo arwaye, azi ko ari bukire, twashyizeho icyo bita operasiyo cyangwa se operation Celestin, kujya kumushakisha ahantu ari tukamujyana kwa muganga. Twaje kumubona aho yari arwariye tumujyana kwa muganga Kibagabaga, ubwo ni mu kwezi kwa cumi umwaka ushize. Ageze Kibagabaga
ibitaro byari byaragize ikibazo cya laboratoire yari yamaze gusha badafite uburyo ki bapima ibizamini byose dushaka baje kuduha transfer aho ngaho nari mari nari ndi kumwe na Karim n'abarwaza tuza kuva aho ngaho tujya shasha tugeze shasha rero baratubwira ngo ibyo murimo birumvikana ariko reka turebe Celestin ubwo ngubwo ntiyaryaga ntiyitumaga atwereka yuko afite imbaraga ariko tukamubwira turashobora kubeshya uko byagenda kose tugomba kuva aha ngaha tumaze kumenya ikibazo afite muganga amaze kubura indwara ariko umuntu mu byakure ntabwo yafunguka urumva ko hari hari ikibazo nabyo tutaramenya icyo ari cyo badusaba ko Celestin aguma kwa muganga twarabyakiriye ariko batubwira yuko nta gitanda gihari kuko ibitanda byashize ngira ngo ibitanda byari bihari ni muri Gisele Celestin yaje kumbwira ati sinshaka kuba najya muri Gisele kuko arahenze naramwegereye kugira ngo mureme umutima ndamubwira ngo uri umwe inkingi za PTN kuba twakubura twaba duhombye cyane kandi nibyo koko igihombo cyo kirahari ibyo twagezeho yabigize mu ruhare nabo tugeze ubu ngubu yabigize mu ruhare ndavuga ngo wigire ikibazo ibindi byose turaza kureba uko bigenda murebamo umutima kugira ngo yemere ajye no kwa muganga mbwira abaganga ni Celestin uko mumubona nimumushyire ku rwego mwebwe mwumva ko yibita kuko turamushaka ari buzima n'ubuzima afite bube bwiza abaganga barabikoze ubwo ni ukwezi kwa cumi aguma mu bitaro ariko dufite ikibazo cy'uko agomba gufungura ubwo bibaye hafi iminsi cumi n'ine namwe mubitekereze kuba mwese mwicaye hano umuntu umaze iminsi cumi n'ine urya ari kudafungura urya utari kudafungura ibyo bizi ariko wabonaga yuko yacitse intege ubwo rero amaserumu iyo ugeze kwa muganga nicyo kintu cyihutirwa bamuha amaserumu ubuzima bugenda buzi tubona ko imbaraga ziri kuza ariko gifite cya kibazo nta miti batamuhaye icyo kibazo kibe kubera imana rero byaje kuba ntabwo ndi butinde arafunguka ubuzima buratangira atangira kurya agapotaje ariko ari kumuhata ubwo n'abandi bagakomeza kuza batubwira byinshi mu byakure iyo urwaje umuntu kugiramo ikibazo uravuga ati umuntu yaba yararwaye iki ese ko tubona imvura itari kuboneka ko mu muvura bimeze bite byari mu masaha cyenda ngira ngo nafashe umwe mu bakozi bacu witwa Remy ndakubwira ngo tujye kwa muganga tujye gusura Celestin najyaga yo buri gitondo na saa munani sinongere gusubirayo aho yari ari kwa muganga negera muganga nashaka kumenya niba Celestin byibuze yaba arwaye sida ningira mu cyumba cy'umuganga ndabwira ngo nyereka ibizamini byose bya Celestin kuko ibyo tuvura ntabwo biri kumvikana muganga yambwiye ikintu gikomeye n'umwunganizi twari turi kumwe arambwira ngo Celestin nubwo tugifite gushakisha yakagumye hano ariko hari n'ikibazo nabonye impyiko ya kabiri sindi kuyireba iryo jambo yararimbiye bakoze ikizamini cyitwa endoscopy banyuza kamera hano mu karuwa bakamanura bakareba umuntu uko ameze arambwira ngo impyiko nayo ndi kureba ntabwo siyo birashoboka yarambwiye ngo Celestin yavukanye impyiko imwe iryo jambo yararimbiye ndamubaza ngo birashoboka ati cyane rwose kuko nawe ushobora kuyihereza undi n'undi akayihereza undi kandi ubuzima bugakomeza si igitangaza naze kubimubwira arinze yitaba imana icyo kintu yari akimubwiye niwe twari kumwe narabwiye iryo jambo ntuzarivo umwibone ubwo twamazeho iminsi igera mu munani hafi icyenda baradusezerera ariko dusezererwa tudafite indwara nyayo usibye ko imbaraga zari zigarutse
yaje kubona indi mitanwa isanzwe arebe ko yagarura imbaraga anafunguke ubuzima burakomeza tumuha igihe cy'ukwezi ubwo ari ku kwezi kwa 11 turebe yuko yarya agarura imbaraga Celeste nawe ku kwezi kwageze yaragarutse agaruka mu kazi yabo ibyumweru nka bitatu ubwo ari ku kwezi kwa 12 ariko tukabona ko nubwo yagarutse mu kazi umubiri waze kugaruka nagari wa Celeste nagari Celeste tuzi wa ufite imbaraga ukomeye mwagiye murebe imuruze nyinshi ujya kuri imbaraga zaze kugaruka ariko turavuga atazari wenda ni ubutarya cyangwa na apeti niraza kuko Celeste ibyo byari byaranze kaba ari nubwo yari yavuye kwa muganga kurya ibike mu nda nta kintu kirimo ariko agakomeza kunywa akomeza ubuzima bukomeza gutyo iminsi yaratambutse tubona ko agarutse mu kazi tukabyemera atangira gukora n'ikiganiro ahuriyeho na bagenzi be ari ku cyumweru twagize amahirwe dufungura undi murongo naje kubakoresha inama itariki eshatu z'uku kwezi na bagenzi be dufata umwanya uhagije wo kuganira uko tugiye guha akazi umurongo yatanze n'ibitekerezo ngira ngo n'akavido mujya mukareba ku itariki eshatu uwo munsi twarahuye ku bwanjye ni nayo maso yanyuma ubwo namusabye yuko agomba kongera kugaruka akatuba hafi kuko ari igihe Celeste ntago ari umunyamakuru icya mbere andusha akazi ibyo mbuja nuko ndi sebuja nuko ndi bose ariko ibyo akora arabizi ntago ari umuntu ubwiriza kuko rezerita arayikora kandi nicyo ubwo rero yakomeje gukora agataho ngaho nk'uko Clement yabivuze hari ngira ngo ku itariki 13 naje kunyura mu cyumba bateguriramo amakuru guhura na Liliane niwe edita wacu arabye atari ko Celeste ukuntu nasomye inkuru mbanza arwaye iyi nkuru uko tumvise ijwi ritameze neza ahubwo njye ndabikoraga ndavuga ngo umwibare rugomba kuba Liliane rero nta kibazo kirimo kumbe we yari yabivuze kuko amajwi amunyura buri munsi mu matwi amajwi ya Celeste naje mu rugo mu masaha yine kuri uwo munsi nabonye telefoni itunguranye mu ijoro y'umufasha bari bari kumwe nikangamo sinabyitaho cyane nari nananiwe ndi mu ntebe anyohereza SMS ati Celeste ararembye tumugejeje kibagabaga na ambiranse n'ubwambere bamujyanye tumuhendahenda tumugeza kwa muganga amaze kugera kibagabaga yaravuze ati reka dusenge turebe uko biri bugende umuntu ashobora kuremba ubuzima abaganga bakamufasha agasubirayo mu gitondo ndabyuka mpamagara Karimu ati Karimu bambwiye ko Celeste arwaye ariko arwariye kibagabaga kandi Karimu afite abaganga azi arabahamagara ati nimuturebere burya ibitaro iyo byumvise yuko umuntu nka Celeste ari umuntu w'umunyamakuru bihutira no kumenya ibyo ari byo ataza no kongeraho ikindi kintu ngo bamufashe nabi nubwo akazi kacu kameze so kumwitaho byarakomeye gusa mu masaha 6 y'uwo munsi nanone nongeye guhamagara ndabaza umurwayi ameze ate barambwira ngo umurwayi ari muri koma nk'uko twakubwiye ntago arayivamo ndavuga umuntu kuva nijoro agejeje saa sita ese ni ikihe kibazo nimumbwire neza atarimo diyabete kezi ko diyabete ifatwa n'abantu banini diyabete ifatwa n'ibintu byinshi cyangwa se umuntu akagera se n'umuntu wabaye muto nawe yagira diyabete ati nibyo koko bamuzanye afite diyabete ifite 570 ubu barimo bararwana no kwimanura byibuze ijye muri 200 ariko ubu ngubu iri muri 300 mu kanya ishobora kumanuka ndambwira ati oke imana ishimwe ko uburwayi twabumenye bitandukanye nka mbere ubu tugiye kurwana nabo kuko indwara yo yamaze kugaragara turwane nayo noneho ibindi biza byo saa 11 nongeye guhamagara kuko n'ubundi ikibazo yagira icyo ari cyo cyose nagomba kukibazo ndi umukoresha wo hafi ubushobozi ndabufite bwo kuba namuvuza mubereye n'umuvandimwe kandi nimwe mu nkingi zanjye
saa kumi n'imwe maze kubaza se bimeze bite musobanurire neza ndashaka kumenya uko ibintu bimeze arambwira ngo tuvuganye na muganga ariko afite ikibazo cy'uko ibihaha byagize ikibazo memo n'impyiko diyabete yari igeze hejuru ngo ariko twayigabanyije nubwo ari muri koma arimo aragenda agaruka gusa nubwo atarabona nabwo ibintu bimbanza bikomeye saa kumi n'ebyiri nyuma y'isaha imwe bongeye kumpamagara barambwira ngo amafaranga yagushiranye nidufashe mutwohereze imiti ndabaza muri aye muri kuri famasi imiti nimuyigure muyimushyire vuba vuba n'ibyo ari byo barambwira ngo ibyo uri kuvuga nibyo koko ariko tugiye kuzana ibiryo ngo tubimuhe kandi twamuhaye isosi ariko byanze arimo arayigarura ubwo reka dutegereze turebe wenda n'imiti bari bumutere ari uko biri bugende mva ku kazi saa mbiri buri gihe nongeye guhamagara saa mbiri mbere y'uko mpaguruka wenda menye ngo umuntu yavuye muri koma ndamuganiriza cyangwa se ari n'ikibazo bafite bataza kumpamagara nkaza kubura gahunda mesaje maze guhamagara barambwira ngo Celeste ibiryo ntakibibasha birimo biranyura muri sonde urumva rero umuntu ntagishobora no kurya nahise mpamagara mugenzi we bakorana cyane papi ndabaho gusengera Celeste ripoti nari namaze kuyumva ko rede namenye yuko Celeste afite ikibazo cy'impyiko hamaze no kumbwira yuko afite ikibazo kubera diyabete ashobora kuba yayangirije afite ikibazo cy'ibihaha ubu rero niba no kurya ibiryo biri kunyura hejuru basa nk'aho babisunikiriza hari ikibazo gikomeye mbwira abantu bose ku kazi ndabwa ati nimusengere Celeste ntabwo tubizi n'imana yonyine ibizi na koma ayimazemo hafi iminsi ibiri nari nanze kubivuga ku kazi abantu bakora akazi ariko nibwo nagendaga mbibubwira ngo Celeste ararembye Celeste ararembye ngeze mu rugo saa yine nibwo nongeye guhamagarwa n'umuhungu witwa Rugamba telefoni sinayifata nanone ubwa kabiri nayifashe ninze gato mbona umugabo dufatanyije witwa Medi nawe arampamagaye ariko arakopi kuko nawe namubwiye ko Celeste arembye saa kumi n'ebyiri we naje no kumubaza mu gitondo arambwira ngo nabibonye ariko ntabwo akubwiye ubwo ku rubuga baba babigishije wanda amakuru avuye ati byarangiye amakuru yose turagenda tuyakura ko wari umwegereye atubwira uko bimeze niko kwari gusohora itangazo niko nguko byagendekeye nyakwigendera mu byakuri ku bwanjye namufataga nk'umuvandimwe mumbabaye navuze byinshi ibindi zakomeza kubiganira dufite uburyo ki twabiganiriza abantu hasigaye imusengera umuryango musengera abavandimwe imana imuyibuko idashyira murakoze nubwo ari ibihe bikomeye biragoye kuko afite ikipe y'intwari nawe turabizi kuri umwe muri izo ntwari umwanya ni uwawe murakoze cyane njyewe nanjye ndashimye imana ikindi ndashimira abantu bose bambaye muri uru rugendo njye ntabwo nagize amahirwe yo kumurwaza ntabwo nagize amahirwe yo kumenya uburwayi njye natunguwe kumva gusa yuko yapfuye ariko ndashimira abantu bose bambaye bugufi nabikiye niyo ndayishimiye ko yambaye hafi n'ibitaragenze neza bakabikosora murakoze